nibyo hari kuvuga icyorezo cya mpox ubundi mpox ni impine y'ijambo monkey cyangwa se inkende nayo mpamvu iki cyorezo kiri mu kinyarwanda bakita ubushita bw'inkende rero mu 1958 nibwo iyi virusi yagaragaye igaragara mu nkende hanyuma bayihanira izina ko ari virusi nyine yo mu nkende mpox nyuma yaho rero yaje kuva mu nyamaswa mu nkende ni kimwe nuko n'ibindi byorezo bikunda guhera mu biguruka mu nyamaswa bikagera no mu bantu iza kugera mu bantu hanyuma ijya uteza ibyorezo ahantu hatandukanye ku isi bivuga ko atari icyorezo gishya atari ubwa mbere mpox ibayeho yabayeho n'ahandi umwaka ushize yaravugwaga mu gihugu by'u Burayi mu bagabo baryamana n'abandi bagabo bahuje ibitsina MSM murabizi imico iratandukana kuri iyi si ndetse umwaka wawubanjirije icyo cyorezo naho cyari muri Leta Zunze za Amerika muri Afurika naho si ubwa mbere mpox ije kuko muri Congo DRC yigeze kwavugwa mu burengerazuba bwa Afurika za Nigeria n'ahandi ikiriho ubugishya nuko yavuzwe nk'icyorezo gihangayikishije isi kandi kikaba cyarahereye mu gace duherereyemo cyane cyane muri Congo DRC aho usanga 90% ya mpox iri kuvugwa ubu muri iyi minsi ariho ibarizwa byagiye rero bigira ingaruka ku bihugu bituranye na Congo hamwe n'u Rwanda turimo aho byagaragaye ko hari abavuye bakoze ingendo muri ibyo bihugu bagera hano tugasanga bafite ubwo burwayi icyo cyorezo ndetse bakavurwa ubu rero duhanganye nacyo twirinda ko hagira abakomeza kukigaragaraho cyane cyane ku mipaka aho ngaho abantu binjirira ariko niyo haba hari uwinjiye adafite n'ibyo bimenyetso akaba yarageze mu Rwanda akagaragaraho mpox tukaba twamuvura ndetse nabo bahuye nawe bose bagakurikiranwa wakwibaza rero uti mpox yandura ite ese ibimenyetso ni ibihe mpox ku muntu wayanduye bitwara hagati y'iminsi itatu n'iminsi 14 ishobora kurengaho gato kugira ngo ibimenyetso bigaragare bitangira ari uduheri tuza ku mubiri cyane cyane mu maso ku maboko mu myanya y'ibanga bishobora no gukwira n'ahandi henshi ibyo biheri bikaba birimo utuzi tugenda dutindamo tukazagera kutukuma akaba kahunguka uko umuntu agenda akira ariko kugira ibyo biheri bijyana kenshi no kugira umuriro ushobora kuza ari muke ukaba wanazamuka ndetse bigasaba ko uhabwa ibinini byo kugabanya umuriro ushobora kwishima kumva ushaka kwishima bya biheri ndetse bigaca n'intege cyane wahuye nabyo birumvikana ibyo akenshi bigaragara bikanavurwa nyuma y'ibyumweru bibiri bitatu umuntu aba yakize ndetse bitagombere yuko atinda kwa muganga cyangwa se aremba kuko nk'abo twabonye kugeza ubu abenshi hafi ya bose nta n'uwigeze agira ikibazo cyo kuba yaguma kwa muganga cyangwa se yahitanwa n'iyo ndwara ibamo ibyiciro byinshi ariko nk'igaragara ubu ngubu izwi icyiciro cyitwa CLED ni nk'ubwoko bwayo rimwe B niryo zina ryayo yagaragara hano yagaragaye muri West Africa yari CLED kabiri ndetse ni muri Congo ho bafite na CLED rimwe itari 1B so ibyo ni byiciro byazo nkuko muri COVID twagiraga zitwaga Delta zitwaga Omicron n'izindi iyo dufite aha rero yagaragara yuko yagaragaye mu Rwanda ifitanye isano n'iyagaragaye muri Congo ikaba cyane cyane yaragiye igaragara mu bakora uburaya cyangwa se abakora imibonano mpuzabitsina kenshi kuko ni virusi ikunda kuva ku muntu umwe ijya ku wundi bitewe n'uko bahuye cyane ibyo bita mu rurimi rw'amahanga close contact bishobora kuba ari iyo mibonano mpuzabitsina bishobora kuba ari ugusomana bishobora kuba ari ugukoranaho cyane cyangwa se gutizanya imyambaro n'ibikoresho abantu baba bakoresheje iyo virusi yagiyeho bitandukanye na COVID 19 uko twari tuyizi wasangaga iri mu buhumekero iva ku matembabuzi yaba mu mazuru mu kanwa n'ahandi umuntu yakoze bityo mask niyo yabaga ikenewe ngo tuyirwanye cyane guhana intera n'ibindi kuri iyi yo biragaragara ko hejuru ya 80% mu mibonano mpuzabitsina igiciro byibasiwe cyane na abakora
iyo mibonano mpuzabitsina kenshi indaya cyangwa se abakiriya bazo bahura nazo ariko urubyiruko n'abandi mibare iragaragaza ko bari muri iyo myaka 30 40 25 hagataho nibo bari kugaragaraho uburwayi cyane bashobora ndetse no kwiza no mu miryango yabo no kubakuze cyangwa se bafite izindi ndwara ugasanga hazamo no kuremba n'era mpamvu dutanga aya makuru kugira ngo kwirinda byorohe haba kwirinda iyo mibonano mpuzabitsina kabone niba bikingiye abantu bamenya ayo makuru nayo birafasha kwirinda bikagenda bikagera noneho no kuri yasuku y'ibikoresho isuku yacu ubwacu ndetse no gukaraba intoki dukoresheje isabune nziza isabune n'umuti ubwo kimwe gishobora gukoreshwa twita sanitizer nabyo byafasha ariko ikibanze no kumenya iyo nzira iyo virusi iri gukwirakwiramo cyane akaba ari naho dushyira imbaraga muri ibyo byiciro haba kubafasha kumenya ufite ubwo burwayi ibiri gukorwa rero ni byinshi mu Rwanda haba gukorana n'inzego zose abajyanama b'ubuzima kumenya kugenda urugo ku rundi tureba ngo se nta muntu waba ufite ibyo bimenyetso bya mpox ngo tumufashe kugera kwa muganga hashobora no kuba afite ibyo bimenyetso ariko atari bya mpox ko bijya gusa kugira ibihere ku mubiri kugira umuriro ushobora kuvuga indwara nyinshi zitandukanye ikivuga ko ari mpox rero ni cya gipimo uhabwa n'abaganga ndetse ukaba wanavurwa kugira ngo utaba icyambu cy'iki cyorezo ari nacyo dusaba abantu bose kudufasha waba wabwiwe yuko ufite ubwo burwayi ntabwo ari ngombwa kugumana kwa muganga ushobora no gufatira imiti wahawe mu rugo ariko abo muri kumwe mu rugo nabo hari amabwiriza bahabwa kugira ngo bategereze barebe ko nabo ibyo bimenyetso bitaza bityo kwirinda ko bayijyana aho bari aho bajya haba ku isoko mu kazi aho bajya gusenga aho bajya mu yindi mirimo ya buri munsi kwirinda ko bayikwiza cyane cyane hari abantu benshi turi gukorana rero n'inzego zose mu gihugu ndetse n'abaturanyi mu bihugu imiryango mpuzamahanga ishinzwe ubuzima kugira ngo iki cyorezo tugihagarike kandi birashoboka nk'uko twabikoze ku bindi byorezo twizeye yuko mpox mu minsi ya vuba izaba yahagaritswe nta muntu n'umwe uri kwigaragaraga ho hano mu Rwanda ubushobozi burahari inzego zose zibirimo icyo dusaba nuko buri wese ashyiraho uruhare rwe ugaragayeho ibimenyetso akihutira kujya kwivuza kugira ngo asuzumwe ndetse nabo bahuye akabamenyesha natwe inzego z'ubuzima n'izindi nzego turi kumwe twese tukabishyiramo imbaraga twizeye gutsinda mpox nkuko twatsinze ibindi byorezo murakoze.